tubaye ikaze mwe mwakoze subscribe kwa Latina TV show. Turabasuhuje, nizere ko mumeze neza bari mu bihugu byo hanze no mu bihugu byo muri Afurika. Turabasuhuje. Uyu munsi rero tugiye kurya ikintu cyitwa ifi n'umuceri n'ubugari. Murabizi ko njye nkunda ibintu byo mu Kivu cyane. Ubugari rwose ndo wa mbere mu kubusonga, umuceri wanasanga uri uwanyuma. Ndi uwa mbere. Wakoze kubaha ikaze, nanjye kabaye ikaze. Ibihe byiza kuri mwebwe mwakurikiye Latina TV show. Reka tubanze dusengera bino biryo ubundi ibintu bisengera. Ariko ntabwo ndi buri pane hari abantu bishingiye ndi bubwire. Ahubwo wowe bisengera. Mana urakoze ku by'ifunguro uduhaye uyu munsi, n'abataribonye nabo uri bahe. Turabifuriza amahoro n'umugisha. Nizeye neza ko Mana tugomba kugira iherezo ryiza, tukagira urugo rwiza, n'abandi abarwayi bagakira, n'abakenye bagakira. Ariko Mana ndabigusabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Nikumva icyo kintu ndasenga cyane. Ndasenga cyane, njye ntabwo ndi mubi. Buri ikintu kiri danje ni umuntu uri mubi, ni ikintu kibi. Ahubwo uvuga ngo uri umuhatari. Sasa rero hari abantu nubwo tugiye gukora kino kiganiro ntabwo biraryoshye nyine. Nubwo tugiye gukora kino kiganiro hari abantu benshi twari twiteze, tuba tuniteguye, ariko banadutengushe. Ariko abo mbwira habwa bashaka kumva bene ryo ngira ngo abayumve bariyumva twemeze. Ariko nyene je ku bwanjye bitewe nuko ngiye nifuzaga gusangira hamwe n'abantu ntibaboneke, ariko ngiye biba binambabaje. Ariko mwihangane nubwo tugiye kurya, kumva namwe ejo ni mwebwe twemeze. Twe nta shari wacu, nta mutima mubi, dusabana na bose, sibyo? Abatugendaho nabo bakaducira imanza, icyo ntibyabo ntabwo twe bitureba. Ariko muzabikandike mu byihorere, kandi muzanagudukune munatwanga tuzakorwa n'Imana cyane rwose. Ubu ngubu twabaye babandi banyabita, niba ari banyabita, niba ari sinjya mbona harimo ari inzoka zibereyemo. Uretse ko bariya nubwo bavuga ngo bararya, ubundi ntukavuge izina ry'umuntu. Ntukavuge izina ry'umuntu hano rwose. Hari abantu nk'abanyene ngiye kuvuga, urumva. Ariko Laurenti, umbwije ukuri, ni ikihe kintu kigushimisha mu buzima? Bishimisha ni ukurya neza. Kurya neza? Abarya nabi noneho mwese afite ibyo akunda. Ariko wigiye guteka rero Laurenti, ko umuntu uteka neza? Njyewe mbazi gupiga, noneho cyane cyane ifi. Rero umugabo yaratomboye pe. nawe arabizi. Umugabo yaratomboye kabisa. Arabizi ko ni uwa mbere, mbega arabizi arya isosi nziza iryoshye. Ngira ngo banyarwandakazi murumva ko Laurenti ni uwa mbere mu giteka, sibyo? Njye nibwo bwa mbere ndiye kubiryo bye pe. Gusa biraryoshye. Ni ubwa mbere byo? Ni ubwa mbere dusangiye? Ni ubwa mbere pe. Uzajya no muri video zanjye za mbere. Sana. Ndi gupiga sana kabisa. Sako uzi ko ari umugabo wigeze kwicwa n'inyama mu bukwe. Yishwe n'inyama mu bukwe kubera nyine ntago mu buzima bwe yari bwarya inyama. Yakoze ubukwe handi nyine basereva abantu bagiye kurya. Inyama iramugaragura neza, arikumbagaza. Yikumbagariza hasi rwose, baraza gutabara umugeni, aba arahovye umugabo nyine ahita apfa byihuse. Very serious. Ariko reka mubwire, urumva isosi nubwo hari abantu bajya bavuga ngo bazi guteka, ngo bazi ngo kurya neza, ntabwo barutawe, nta nubwo banakurusha. Yego. Ahubwo mu bukwe bwanjye uzaza untekere. Tegera akanyine kintu. Ahubwo se nzabona ibyo nguhaye. Ntabwo nzabona ibyo nguhaye. Hari abantu rero babibwira ngo tuba turimo turatanga ibiryo ngo kuri kamera, cyangwa turimo turatanga ko tuzi guteka. Oya, ntabwo turusha abandi. Ahubwo ni uburyo bwo kugira ngo twereke abantu ko nubwo batwifuriza kubaho nabi, twereke abantu ko Imana ikomeje kuturinda. Abivuza ko turya ibijumba
bajya bavuga ngo burya ngo umuturanyi mubi ngo rutwa n'ikigunda. Uko nibyo. Uri kumva iryo jambo? Hari abantu benshi bari bwiyumve bakarakara, ariko iki ngiki ni kimwe mu bigaragaza ko hari abantu benshi bashobora kugukunda bakapanga, ari kumva cyane rwose bakuziza uko wimereye. Twemeze ariko noneho ndashaka ko ubwira abantu ukababwiza ukuri. Ukababwiza ukuri ikintu ugamije, uri kumva, n'ikitumye ukora bino bintu, uri kumva. Yego. Ya, hari nabo wowe witeguye ariko bakagutenguha, hari nabo twari busangire niba bibajije ngo turabaroga, simbizi, ntabwo mbizi pe. aho yabura abagize akazi kenshi. Ntabwo ari akazi kenshi, ahubwo baravuga uti bariya abantu ngo batandoga, sibyo? Gusangira ubundi gusangira gusangira ni byiza cyane. Gusangira bisaba no gusangira se, gusangira bisaba kwirekura. Kumbi ndetse biratuma undi tutabirya katubirya. Akusura ati ko mbona utavuga muzi bite? Navuga nabura ngo no kuvuga umuntu ari kurya nabyo bari danje. Twebwe rero kuvuga wagira ngo baducometse amashanyarazi mu muhogo. Twe turavuga tukanavugiriza. Twaba turi kurya, twaba tutari kurya, umunwa wacu uvugiza ubuhuha. Kwifitira ni danje. Undi wigeze uririmba mu itorero wewe? Mu itorero? Kuba umukorari? Mwidini? Uzi n'indirimbo z'Imana none ubwo ngubu? Ndarazikunda sana. Sasa rero ndagira ngo ugire abantu tuzabategurira akaririmbo k'Imana tuzabashyire tuzakabasohorera. Bisaba ingufura. Ntazo. Oya, abari kutureba bazadutera inkunga. Badutera inkunga. Ngenda nabaye umukorari sana mu myaka 12. Nararirimbye. Nani Kigali ndaririmba. Myaka igeze nko muri 4. Ubu no ngo uzi indirimbo waririmba kundusha? Bose shabantu ndusha. Kubera iki? Amajwi amwe. Mbese wewe ukika gutafite ijwi ryiza? Koko twaririmbaga mu mapfa. Musa Maria Kazi yahinze umushitsi ubwo yahuye n'abagizi ba nabi. Hano kanye ntago ndahaga, ndabanza ndye mbanze ncacanga n'amagufa, ariko ni nampera mu muhogo. Ayo mahora kwica numva mpazera. Urwabo n'umuntu yishwe n'inyama? Wapi na ndamwa ko njya mbyumva. Noneho byavugirwa hehe? Mukaba sishwe ni. Ni waryi. Mukaba sishwe n'inyama. Ni waryi. Noneho baze kati barara ba produce inkuru ndaka. Cyane. Ndiwandimbi akirimba kami k'Imana. Zikurinda mana utamurimba agakora. Yego. Wandimbi igitero sundirimba akora sigute. Igitero. Baizi mu bisi no mu bo mw'ijuru keretse kwizera ko wogejwe de n'amaraso ya Yesu masa wogejwe seko tsinze wogejwe Imana yaduhaye umugisha. Jewe ngenda himba umva ukuntu mise nzamukamo. Ngaza mutabatumve. Imana yaduhaye umugisha sinari nzi uko bisabaho, byaratunguranye byarashimishije bamwe bose. Abo nibaza ko ndirimba ibintu bitandukanye n'ibyo uririmba, kandi none kandi muri ya ndirimbo yawe nkakurikizaho melody.
nkakurikiza melody. Yego. Ukumva icyo kintu umuntu ndi kunywa isupu ntimuzavuge ngo narabimye nabo tutari kumwe nabo dusangire cheers. Kuri baryohe kutarya ifi ntucura ahubwo wabonye urya cyane. none ndayirya ndayiketagura ubundi se si iyawe yiki hano mani naho hari nose kameramani wamuha nawe kumeramani iki kameramani ubuze wazarya ejo kameramani se ubundi ajya agaragara ari kurya ko agaragarira mu bikari inyuma hirya mu bitoki ariko yabanje yitaho ese ko utarya umuceri byagenze bite kandi uryoshye urya iyi pirawu uko numva ari akasa wayibonye ikoraho iyi pirawu dukeneye ko yaduhamagara no mu kirori twateka ibyo turabikora ahubwo se buriya mu bukwe bwawe ntabwo uzitekera none waba ntese ubwo ngo waba wakoresheje ikirori ukajya kwitekera wowe gutese nose wava mu bantu ukajya guteka ntabwo se byakunda ntabwo byakunda ariko ushaka gushaka abandi bantu ukaboroganiza ukavuga ati bitene gutya gutya ukagura ibirungo se babishobora uzi ko uri umuhanga kuko n'intoki imana wazikomba ukazica ntabwo nagera ku rwego rwo guca intoki zanjye ngo ni ibiryo weke urabona makuru ufite biraryoshye cyane aniya amafi bita amatomusoni kareka uri sarapiya sarafina sarafina mbega wiriwe he ubu sinuje kuko ntagufite nzagutuma kuri ka kanyoni kakumbwirire yuko njye nagukunze yoyoyo. Banyarwandakazi ubu ngubu iyi fi yitwa sarafina turi kurya. Ni sarafina? Yani sarapi? Yani sarafina. Sarafina ntabwo aba aryoshye. Ariko reka nkubwire sibyo mu bukwe bwawe njye nzakuririmbira. Nzakuririmbira akaririmbo k'Imana k'urukundo. Urukundo? Yego sha. K'urukundo. Uzangirimbe nawe. Uzabikunda? Ariko uzamemba? Nzakwishyura ntare. Nzakwishyura. Ntare yaje. Uzi akaririmbo? Kandi no pirawu twumva uko bimeze. Turi kandi? Uzi akaririmbo nzakuririmbira? Akaririmbo nzakuririmbira? Bakubwire? Kitabira kuri kamera. Abo ngabo ni babandi baba bashaka kunjyana mu busambanyi kandi ngiye bino bintu narabirenze rwose. Nkeneye gushaka umugore. Kuri iyi nshuro nta muntu dukeneye kwitaba kuko n'abadushaka twabashatse twababuze nabo ubwo sinzi ibyo ari byo. Uza kandi nza kuririmbira uyu ni umunsi mwiza. Reka umuntu ari geza. Reka umuntu ari geza. Komeza ndabizi ko nawugize. Abavandimwe bacu bifuje kurushinga tubasariye sha umva iyo ndirimbo ni akasamutwe n'icyorezo. Iyi sarafina rero ni inyama va mba ni ukwita igarangira. Ifi ni dani. Kuri pe ntakubeshe mu bwa mbere ngende iyi fi imeze gutya mu buzima bwanjye. Kandi ibi ni birakoroko.
ntabwo nshaka kuzishwa ari ifi ugasanga ndi guhitira nk'ingurube wateye icumu mu rubavu ese ubundi wabigenza ute ubonye unyishwe n'ifi uzi ihwa rero ndashaka amazi ubu bugari nataguha ubugari iyo uriye ubugari ihwa ritarigenda cyangwa ukanywa amazi harya ingashi urayizi ingashi yenze icyo bita ingashi iraba gasha mu kivu ntabwo mbizi ese njye nigeze ndoba yenze ingasiro cyangwa ingegera ingasiro ingashi iyo umuntu ashyira ku ntuza agashyira ingashi ugafata amazi y'ikivu ugashyira ku ngashi ukanywa cyangwa ritarigenda cyane rwose none ubu ngubu ni iki warenzaho ko ubonye twiyakiriye nk'abantu biyitayeho narenzaho nuko n'abatabibonye Imana ica inzira hari bari bubone ngo turimo kubirata oya nta kubirata ni ukurya nuko tuba tubereka ko umuntu agomba kurya kurya kandi nta cyaha kirimo n'undi bose baba barya iwabo buri munsi musakuze urasubiza ndabimenyera kubisubiza ntabimbwira no sako yica niragabura ngicyo ase nasubiza Latina TV show ariko umuguru mbanze ubwenge Latina TV show yica niragabura ubwo nabo babonera aho ngabo bibyi ntibiza gutungura niba ku muhanda uri kukubwira ngo sako wica niragabura isubize ndaguha amafaranga Latina TV show ariko zagusubiza kubera yuko iyicaro n'ibigabura rero bose bizajya bituma baza hano ukumva yego nta muntu uri bwicwe n'inzara kuri Latina TV show ibyo ni ibisanzwe ngo gusangira bisaba kwirekura gusangira agafi no kuri ndumva naco bitwaye ntabwo uhimbamo indirimbo cyane birenze iyo ndi kurya ifi rero nirinda kurya igufa ariko igufa ni ribi ko ryangaragura rwose ugasanga ndi kwikumbagaza hano ukibaza ukavuga uti ubundi byagenze gute yego kanama nubona tugeze mu gihe cy'umusozo turabure kuko twazava turya n'inda zigaturika ntabwo umuntu yakireka akunda ifi sana naho ku kivu surumva akimarizamo umugore umeze nk'abo uzi guteka fresh sibyo uzamubona humura nzamubona umeze nkawe ubundi wari waragiye kare kose amukurangira ufite murumuna wawe cyangwa hari uzabyara nkamutegereza oya nzakurangira mwana umuntu wese wavukiye ku kivu aba azi guteka isosi uvuga ngo wavukiye mu mazi cyane kabisa nkumva urenze ariko muri hari ikintu njya mvuga sibyo kubera ko umuntu ukumva abyuka ajya gushaka amafaranga ukumva akayabura undi akayabona ni kubera iki none se Imana ariko yaremye iyi si yaremye abantu bagomba gupfa nabi n'abantu bagomba kubaho neza yego ko bimeze se umunsi ni njyewe ejo ni wowe umunsi no ejo ni njye uyu munsi nitwa n'inzara urumva wowe urye ntuhakane ariko niko Imana yabiremye
noneho imve nabi irarangiye ngaho rya none umuceri rero umuceri urangire niwo muceri njyewe kumva ntabwo nawushyiraho isosi ibyo ushaka nawurira ko numva nawe ari akasamutwe kurya uzi ko umugabo wakubuze yaguhomba uzi ko yakwicuza oya utamo gasosi cheers kuri kamera ndaguca amande ntabwo nyoye uretse maze ngira akanyenyeri ndaguca amande akanyenyeri ahubwo rega kandi wankoreye iki wankoreye iki ngira akazi wankoreye nka kandi ariko kubera ko njyewe uretse bivuga ngo kubera ko njyewe utanyweye twakoze ikiyazi ndaguca abandi ukomeza bandanye umva niba barundi bandanye dushimira abantu mwese twifatikanyije muri gudukurikirana aka kanya umunsi ku munsi mukande subscribe na share na comment niba atanabikanda babireke comment zanyu zirakenewe niba atanabikanda babireke Imana izabyikorera cyane Imana biri mu kazi witeka abane namwe ninjye hari ibintu utagomba kwinginga ntukinginge views ciao basezere okay